Yevgeny Prigozhin byarangiye yemeye guhungira muri Belarus byose mu bwumvikane bwagizweho binyuze mu buhuza bwagizwe mu ruhare rukomeye na president w'iki gihugu cya Belarus Alexander Lukashenko ngo abashije kujya hagati ye na president w'Uburusiya Vladimir Putin bumvikana neza ko Belarus yakira Prigozhin kandi n'ubutegetsi bw'Uburusiya ntibugira icyo ukomeza kumukurikiranaho na kimwe mu birego byose yari yashyiriweho bijyana no kugambirira guhirika ubutegetsi mu Burusiya n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo. Prigozhin nawe yavuze ko ubuhuza bw'iki gihugu cy'inshuti ikomeye cyane y'Uburusiya adashobora kubwirengagiza na gato, ngo yabuhaye agaciro gakwiriye arabyemera kandi ngo anabikorana none kubera ubundi bucuti n'icyizere asanzwe afitiye Perezida Lukashenko wa Belarus, ngo ni nabyo byatumye nawe ahita asaba abarwanyi be gusubira inyuma mu gihe yemeza ko ngo bari bamaze kugera mu birometero 200 gusa mu nkengero z'umurwa mukuru Moscow. Ati byabaye byose twari twabashije kubigeraho nta n'umurwanyi wacu n'umwe wishwe, nta maraso rero tugambiriye kumena ya bene wacu b'Abarusiya, ni impinduka gusa twari tugambiriye kandi izo ngizo twasezeranijwe ko nazo zigomba kugerwaho vuba hangaha, nuko rero bigomba kubahirizwa. Amabwiriza yo kugana Moscow ku barwanyi ba Wagner Prigozhin yemeje ko yari yatanze akomeje agamije no kwerekana neza ko intambara yagombaga kurota koko nta kabuzi y'ubwumvikane butagerwaho byihuse, ngo n'impinduka nyinshi nazo ziza gukurikiraho mu buyobozi bw'ingabo z'Uburusiya mu mensi iri imbere, ngo ni nazo zizagaragaza neza koko ko ibyo basabaga byubahirijwe, agashimangira ko ibyo ngibyo n'ibitanakorwa n'ubundi nta kabuza ngo hazashaka ukundi byakorwa mari ku buyobozi bw'ingabo bugahindurwa ndetse n'abandi bategetse ashinja ruswa n'ibyemezo ngo byagiye bitumye intambara itinda cyane muri Ukraine kagwamo n'abasirikare benshi b'Abarusiya, abo bose nabo yavuze ko ngo bagomba kubiryozwa. Prezida Alexander Lukashenko wa Belarus usanzwe ari n'inshuti koko n'umufatanyabikorwa wa hafi w'Uburusiya kurusha ibindi bihugu byinshi muri ibi bihe cyane cyane iby'intambara muri Ukraine, nawe yemeje ko ubwumvikane bwagezweho koko neza kandi ingingo ikomeye cyane birimo ari uko Yevgeny Prigozhin nawe ngo yijejwe umutekano we ndetse no kuvanaho ibyo yarakurikiranyweho byose, nawe akemera noneho guhagarika intambara yari yatangije. Uretse kandi Prigozhin ubwe ngo n'abandi barwanyi bose ba Wagner nta n'umwe ugomba gutunga urutoki no kugira ibyo yaryozuguye byari ibyo byose mu byabaye mu gihe cy'amasaha 28 gusa y'ukugomoka kutoroke kwa barwanyi ba Wagner. Ibiro bya Perezida w'Uburusiya nabyo bikaba byemeje neza ko ubwo bwumvikana ari bwo bwagezweho koko, n'ubwo nanone byumvikanyweho byose bitigeze bitangazwa ku rutonde, biracyari byo gukurikiranira hafi nabyo mu mesi n'ikiri imbere. Ku rundi ruhande muri rihangana ryose ryagejeje ibintu habi hashoboka hagati ya Putin na Prigozhin, hari byinshi byagaragariye abandi birimo kuba abarwanyi ba Wagner bagaragaje ingufu zidasanzwe mu kwigarurira byihuse nk'ibyo birindiro bikomeye byari bisanzwe bigenzurwa n'ingabo z'Abarusiya imbere ku butaka bw'Uburusiya, bakagenzura icyo gice ari naho bikusanirizaga nabo bategura intambara bagambiriye kwerekeza i Moscow ku murwa mukuru, kandi koko bakaba bari barangije kuhava kugeza ubwumvikane bubashije kugerwaho nabo bari bageze mu marembo ya Moscow koko. Ku rundi ruhande ngo ni intege nke n'ubundi ingabo z'Uburusiya zagaragaje muri ibyo byose mu buryo bukomeye muri rihangana na Wagner, kandi izo ntege nke zikaba n'ubundi mu byo Prigozhin ashinja ubutegetsi bwa Putin ngo abayobozi bakuru ba gisirikare ntacyo bamaze, benshi muri bo ngo nabaswa mu buryo yemeza ko ari ntabwo bwashegesha ingabo z'igihugu, ngo bo ahanini bibereye mu maraha muri za ruswa no kwikungahaza gusa. Ntansinzi nimwe mu buryo bwa gisirikare ibingibi byarangiye garagaye ku ruhande rw'ingabo z'Uburusiya mwihangana na Wagner ryari ryadutse mu gihe nyamara aba barwanyi bo bari babashije kubirukana muri ibyo birindiro bikuru bimwe muri bitandatu bihurizwamo ibikorwa rusange bya gisirikare ku ngabo z'Uburusiya. Ku rundi ruhande ngo ubu bwumvikane na none wa buryo bwagezweho byagaragaje ko Putin nawe hari ibyo yemeye kurekura mu buryo bundi butari usanzwe bumenyerewe, binamushyira mu mwanya utari mwiza na busa kuko yabasirwa na mucuti we wa kera Prigozhin. Ibyo nabyo ngo birimo izindi ngaruka mu gihe Prigozhin yaranagambiriye guhirika ubutegetsi binyuze mu ntambara agatangiza n'ibitero koko akabishyira mu bikorwa, ariko bikarangira asonikiye n'ubundi Putin mu kumuhanaguraho ibyo byose no kutagira icyo yamukurikiranaho cyihariye n'abarwanyi be. Ibyo nta kabuza Prigozhin niwe wabyamamariyemo, binashimangira ku bandi ubuhangange koko aba barwanyi ba Wagner bafite mu buryo bufatika. Naho ku ruhande rwa Prigozhin na uko biri kose hari byinshi yatakaje muri ubwo bwamamare bwose birumvikana yari amaze kugeraho, birimo ko Belarus nayo idashobora kwemera na gato kwakira aba barwanyi be bose, ngo Wagner uko yakabaye bose bave muri Ukraine n'Uburusiya bimukiraho ngaho muri Belarus. Ibyo ngo ntabwo byashoboka kuko ari igisirikare kinini cyane nacyo kandi kimenyereye intambara, nta kabuza ngo uretse agatsiko gato k'abandi bayobozi bakuru muri Wagner ashobora kujyana nabo Prigozhin.
inyungu bari bukure muri rigomuka ryabo nazungu zishobora kuba zagarukira kuri uko ngo ko Putin yemeye gusenyera ko nta nkurikizi na zimwe bazabivanamo byaba imitungo yabo ntifatirwe cyangwa se ngo bahigwe batabwe muri yombi bafungwe cyangwa se banicwe ariko rero nanone nta kabuza Prigozhin nawe ngo arahita atakaza ubuyobozi bw'aba barwanye bashobora no guhita nabo batatangwa na wagane kana hindurwa mu bundi buryo ariko kandi barizwa munsi byanze bikunze y'ubugenzuzi bw'ingabo z'u Burusiya mu buryo budashobora gutuma na rimwe bongera kwigumura bibaho kuko ngo bigaragara neza ko bahindutse nk'igikoko gihambaye Burusiya busanzwe bumenyereye gushumuriza amahanga nacyo kikaba kimaze noneho kubahinduka no kubahindukirana gikangisha kuba yongobeza kibamira ubwabo ntabwo wagana ngo ishobora kuzongera kubaho mu buryo yari iteye mu byumvikanweho byose ibyo nibyo bigiye gukurikiraho mu message nyuma y'intambara ariko kandi ubwo yari kubitoroshya Burusiya ucitse hamana Dmitry Peskov uvugira President Vladimir Putin mu Burusiya yavuze ko kuri uyu wa gatandatu Burusiya bwaciye mu yindi page yihariye kandi igoranye cyane mu mateka y'imitegekere yayo ariko kandi ashimangira ko ibyo byose noneho bisa n'ibirangiriye aho kandi intambara barwana muri Ukraine nayo igomba gukomeza uko bisanzwe Peskov agaruka ku ibintu byari bigeze yemeje nawe kwaba barwanyi bawagana uretse kwigarurira umujyi bari bashenzemo ibirindiro bikuru byabo byo gutangirizamo ibitero basatira Moscow ibyo byose ngo byarangiye bamaze no gusenya indege z'intambara na za kajugujugu atavuze umubare ati byabaye byose ubu ngo turemeza neza ko nabyo bihindutse amateka igikomeye nuko tuzi ku bwacu twabashije kumvikana binagizwe mu ruhare n'inshuti zacu turabisohokana moreri izindi mbaraga zikomeye Peskov kandi yashimangiye ko ntacyo Perezida Putin yiteguye kongera kubivugaho na kimwe intego nyamukuru Burusiya bushyize imbere ngo iracyari imwe gukomeza intambara burimo muri Ukraine mu buryo bw'ingibe byo gucanamo na Wagner bitazana byo gukoma mu nkokora ibyo bamaze kugeraho Dmitry Peskov ku kibazo cy'iherezo ry'abandi barwanyi ba Wagner nacyo gikomeza kugarukwaho yavuze ko ubu ngubu atari byinshi byahita bitangazwa ariko kandi ngo intego nuko aba barwanyi bagomba gusenyana kontra z'akazi na ministeri y'ingabo bagahinduka abakozi bayo abo kandi nabo ngo nabakenewe gusa abandi byabo nabyo ngo bizatangazwa mu minsi iri imbere Kurundi ruhande gukomeza intambara muri Ukraine n'ubwo Burusiya ubu ngo bubushimangira ko nta kibazo na kimwe kiza kubibamo ariko kandi nta kabuza nta nundi wabishimangira uko nguko mu gihe bizwi neza ko mu minsi ishize hari imijyi myinshi yagiye iberamo imirwano ikaramba cyane bikabanza gusaba ko aba barwanyi ba Wagner ari bo bayigarurira bakaharwanira barangiza kuhafata hagashyirwa mu maboko y'ingabo z'u Burusiya nta kabuza uburyo aba barwanyi bari bayobowemo nabwo buravanwaho kandi n'abazasigara muri aka kazi k'ubucancuro muri aba barwanyi ba Wagner ngo ntabwo bashobora gukomeza rero imirwanire nk'uko babikoranaga na Prigozhin na mu mabwiriza yabo yihariye ku ruhande rero rwa Ukraine narwo gukomeza intambara nta Wagner yeremo cyangwa se nanone ikora nk'uko yari isanzwe ibyo birimo kwiruhutsa babonamo cyane cyane gucika intege ku ruhande rw'ingabo z'u Burusiya ngo bishobora kubafasha cyane ku ruhande rwabo mu kugira ibindi bice bigarurira bavana mu maboko y'ingabo z'u Burusiya abarwanyi ba Wagner nabo bahise barikura Rostov berekeza ahandi ni hehe bagiye barayoborwa nandi kandi bazakomeza gukora bate byose biracyari byo gusobanuka neza vuba Prigozhin wese muri Belarus aho yerekeje azakora iki azabasha guceceka no kugumayo ikindi gihe kingana iki muri ibyo byose cyabivuyemo gikomeye nuko bimirwano n'intambara byeruye byo byabaye byerenzwe ibindi nabyo nibyo gukomeza gukurikiranwa iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo Tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050 waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2127 cyangwa nanone kuri 0788 44 20 63 iFix Technology Limited. We are Apple devices experts.